rute? Bamwe bari kubacira inyuma mu kazi, abandi bari kubacira inyuma mu rugo. Ahubwo se ko numva twaratangatanze? Uvuze ko guca inyuma, reka nyite nkubaza. Twaratangatanze. Reka tuganire Gusa sinavuze abagore gusa, navuze n'abagabo. Hoya, ingeri zose wazivuze. Ahantu hose mube maso, mube maso. Umuntu ahinduka buri munsi. Uyu munsi ushobora kuba uri muzima, ejo umuntu agahinduka kubera abo bari kumwe. Niyo mpamvu tuba tugomba kwizera ariko tukaba maso, ntiduterere iyo ngo umugabo wanjye ngo ndamwizera ataha saa 8, ngo ndamwizera. Kumwizera means what? Oya, ntibyakura kumwizera, ariko ntibyabura kumwibazaho. Kwizera no kwibazaho. Ariko hari ibintu bibiri mutazi. Niba umuntu akoze ibyo bintu gatatu, ushidikanya, umushidikanyaho, niko icyizere kigenda kigabanyuka. Wari ubizi? Icyizere kirubakwa. Icyizere ushobora kucyubaka imyaka 1000, ariko kugisenya bikoroha. Ni nko kwandika igitabo, ukacyandika igihe kirekire, ariko wajya kugitwika ukagitwikisha umwambi umwe cyose, ndetse umunota umwe. Niyo mpamvu rero ibintu byo kuvuga ngo twizere abantu, umuntu niwe ukuremamo icyizere. Niba ubana n'umuntu wamaze kwangiza icyizere cye kuri wowe, azabanza yongere yubake icyo cyizere mbere y'uko wongera. Ese ubundi koko hari urugo rutandukana kubera gucana inyuma? Yego, izo ni nyinshi rwose. Ibyo byo uri Reka uze kuvuga ni wumve nyinshi. sasanga ibitekerezo by'uyu musore wacu ugiye gushaka. Ninde se noneho? Hari urugo wari wumva rwatandukanye kubera umwe yaciye undi inyuma? Uyu ninde? Oya. Never. Njye ntabwo ndabyumva. Never. Umugore arabivuga bikaba agatanga imbabazi. Ikintu kintu none kiba cyabaje umugore ni ikihe? Either wagiye ku mugore ufite ubwiza buri munsi y'ubwe, icyo cyo. Ubundi iyo message yemera abagabo arata. Uba erega nuba ujya no gushaka dépannage, shaka ipine rishyashya. Hey! Ku buryo niyo umukanishi yaza agatira koko ryari ipasi. Ryari rikwiriye muri Hey! harimo. Iyo asanze umugore wamuciyeho inyuma afite ubwiza buri munsi y'ubwe, aho yanakumenaho amazi y'ubugari. Icya kabiri, Njye nsubiza aba bantu. Icya kabiri. Ubusebya bwo kwiyandarika. Icyo intebe bikagusebya, intebe bikagusebya, Mana yera, umushenzi akagusebya ngo ni umugabo wawe sha. Icyo gihe ni ukumukubitira aho hantu agaseba nyaguseba. Reka mbabwire, ubundi ntabwo hano munyumve neza, birasaba ubwenge kunyumva. Ndabanza mbaye story imwe. Umugabo yagiye guca inyuma umugore we. Umugore baramurabura ati: "Umugabo wawe ari kuguca inyuma ahangaha." Hari abagore baba bari sérieux. Ndagira ngo mbabwire ngo umugore niyitwara gutyo uzahunge. Umugore yaragiye yicara ku muryango, ategereza ko basohoka. Barasohoka. Bamaze gusohoka, umugabo amubonye ati: "Turapfuye wa mukobwa." Umukobwa ariruka, akuramo inkweto ariruka. Umugore ati: "Chéri, ngwino hano." Aramujyanye, amujyanye muri hoteli nziza, aticara baguhe ifi, baguhe n'icyo kunywa. Barakimuhaye. Ati: "Chéri," ati, "wa mukobwa wagiye kurongora ko yari mwiza?" Ati: "Ubundi kukugurira kuko warongoye umukobwa mwiza." Umugabo n'isoni nyinshi. Umugore aramubwira ati: "Binywe." Arabinywa, arabimara. Amaze kubinywa, uzi icyabaye? Umugabo babaye nk'aho birangiye. Umugabo abona yaciye inyuma umugore, icyaha kiramuhama, yumva arababaye. Hari abagore nyuma y'icyumweru kimwe umugabo yaraje avuye mu kazi, asanga umugore nawe aryamye mu buriri bwe n'umugabo. Nibura se nawe yari yasabye umugabo mwiza. Ahubwo abo ngabo nibo badatandukana. Uretse nkwereke ukuntu byaje kurangira. Umugore yaramubwiye ati: "Chéri, buriya ntabwo wamenya uburyo igikomere kiryana udakomeretse. Ntabwo nari kukubwira ngo ndababaye ngo ubyumve, ahubwo uri kwiyumva ute?" Umugabo yahise aruca ararumira, kuko ntacyo yari nyine yahise yiyumva nk'uko undi yiyumvishe. Icyo rero bamukoreye, abo ngabo bazanasazana, bazanabana. Yego, ntabwo ari byiza kwishyurana, ariko wa mugani nta n'umuntu umenya igikomere uko kiryana atarakomeretse cyangwa akomereka abimenye. Kuva icyo gihe urwo rugo nta n'umwe ushobora gusesera, kuko barishyuranye nyine, babonye uburyo biryana. Bamwe bazi. Nawe uyu nguyu uri kuvuga ngo nta bantu batandukana ngo kuko ngo bacanye inyuma, baratandukana ko banicana. Bamwe bakabura na zimwe mu ngingo bari batunze. Uzi ko ngo umugore arasakuza ngo bikarangira? Hari abo ni abagore. Ariko Hari umugore uba urema umusemburo w'abadayimoni batatu, turi kumvikana? Abadayimoni batatu bamuri mu maraso, Oya se. ku buryo ashobora kukubona wowe n'uwo muri kumwe agahita barya ako kanya. Ariko ari abadayimoni batatu. Kuki se bataba bane? Umudayimoni w'umujinya ukabije w'umuranduranzuzi, turi kumvikana? Umudayimoni w'ubunyantege nke, uri kumyumva? Umudayimoni wo kwikunda, kuko iyo ugiye kwica umuntu ntabwo wowe uba wikunze ukavuga uti: "Ngiye ngomba kubaho," ariko wagomba gupfa. Uwo mugore rero ufite ibyo bintu yakwica ugapfa, akagushyingura, akanarindira kubora kugira ngo yizere ko wapfuye. Ikibazo cya nyuma ahangaha, Jessica, aha, ese none se reka nkubaze. Harya usi yateye ifi disi krema. Reka nkurabure, bro, reka nkurabure musaza wanjye. Ushobora gusanga umugore wawe atari kimwe n'uwa Christian. Uwa Christian akaruca akarumira, uwawe agahita aguta mu kagozi cyangwa akakuniga, akaguha icyugu, ugahita upfa. Reka nkubaze, ese koko nawe wemera yuko nibura nimba n'umugabo agiye guca inyuma umugore we, ntamuce ku mukobwa umurusha ubwiza? Ariko se uba waragiye guhitamo uwo mugore umukuye mu bandi, ariko uyobeye ko abeza bakivuka kandi banahari, kuki ujya kumuca inyuma? Na okay, setu, reka tubyanzure gutyo. Abagabo bacu niba batangiye kunanuka bakaba inzingo, uri kumva, tubaca inyuma ku mabogari. Abagore abagabo nabo baduca inyuma ku bakobwa bafite nyashi. Nyashi izi nyashinge so. None se aha, ubwo se unsubije iki? Icyo nshatse kugusubiza, niba wowe wumva yuko ibyo bintu koko bikwiye, ubwo natwe abagore tuba dufite plan B. Icyo akebo kagiwa mugarura. Oya, nyine kandi akebo nakubaje, nigeramo. nyine kuko nawe akantu ko gusuzugurwa wavuze uti ngo umuntu akagusebya akagusuzugura. Njyewe uko mbitekereza, nta bihanga bibiri mu nkono imwe. Uri kunyumva? Kandi koko iyo Buri umugabo aguca muntu inyuma akajya ku wese, mugore mubi, buri sha, bibabaza abagore. Yaba ari mubi, yaba ari mwiza, byitwa guca inyuma. Njye ntabwo ibyo mbireba. Ni mwiza se, njye umukobwa mugenzi wanjye mbona ko ari mwiza, mba ngiye kumugira icyo mufasha? Nta mukobwa mugenzi wanjye nabona ko ari mwiza. Ahubwo ubona ukavuga ngo ni Sha, mwiza. sinabona ko ari mwiza, iteka ryose mbona ndi hejuru, unabimenye. Uherega uri mwiza. Oya, si uko ndi Se mwiza, abakobwa hari bose abanduta, basa. hari abanduta cyane ndetse. Ariko icyo nkwibwiriye cyo nanagusubirishamo, nanababwire, buri mugore wese ababazwa no gucibwa inyuma, waba wamuciye inyuma ku mwiza. None iyo wamuciye inyuma ku mwiza umuruta, aravuga ati: "Ubu koko Mana nakoze iki?" Reka ngufotore. None mwebwe.